bahaye machi umuntu nubundi nokuvuga ngo baravuga bati niba biri senkani senkani ah ni Abdul nubundi kuva ari senkani senkani yagombaga kujya kuri ruhanda sanswe yagombaga kubogama so ibyo ni polemike ziterwa n'ama prejije abantu baba bafite ku muntu mbere ya machi urumva kuko deja mbere ya machi ni nkuru zandikwaga n'ibyavugwaga naho byerekezaga uyu musifuzi birarangiye birabaye biragoye rero ko abantu babyumva mu buryo buri objective butabogamye mu buryo buri budafite uruhande ruhegamye kandi na mbere ya match deja abantu bari bafite ama prejuge kuri Abdul izo polemique rero gimbamo nazatewe na Ferwafa iba yahaye match umuntu uyu munsi iyo bayiha n'urugero Claude Ishimwe Cicuri na Dodos uyibaza ko abafana ba Peri bari kuvuga iki ushingiye kuri ya match ya penalty ya Sarupongo ku munota wa nyuma bari kuvuga bati barongeye kandi bazanye babasifuzi batwibye na ruhande rwanyu iyo bazana ru bari kuvuga bati ah abafana ba Peri bari kuvuga bati kuva ari ru ntago twatsinda match ni wa wundi watwibye ni wa wundi duharuje ni wa wundi wagize uti iyo bayiha uwikunda Samuel abafana ba Peri bari kuvuga bati karabaye bazanye umureyo so biba bigoye ku rundi ruhande yabwo tubiharira basifuzi match yararangiye kandi oya byo ndabizi iyo ntuza mu bafana ntago yashiramo umwe kurura yishye ariko nyine buriya no rugero iyo cya gitego Prince yahushije kijyamo uyu munsi tuba tuvuga ibindi iyo gitego Urega yahushije kidahushwa video muri ifite ariko gitego cya Urega bagishireho nicyo tugiyeho nicyo tugiyeho ibindi ntago biba bivugwa video nesha tuzikomeye Rayon Sport yari ifite match. Rayon Sport yarushije APR nayo mpamvu navuze nti dukuye kwisuzuma tukareba. Mentalite n'imikinire yacu iri ku ruhe rwego. Kugeraho abakinnyi batatu. Rayon Sport umuntu wese yabonaga ko ari ikipe yoroshye. Muri defense n'iki. Abahakanye kuva mbere mu bwo Rayon Sport nanyagirwa iroroshye. Igera hari ikarushye. Ndavuga nti Rayon Sport byanga bikunda birabikomeye ariko sinabi uko byabaye ejo sibyo natekerezaga. Ndatekereza kuvuga ngo gutsinda turatsinze ni nayo deba yari hari hanze ya match babonye abantu basohotse buri mufana wa Peri wasanga nta kindi avuga gutsinda turatsinze ariko siturakina iki nta kabazo kukera akabazo itimu nka Peri ikipe ikomeye gutsinda turatsinze ariko Rayo yakinnye kuturusha turatsinze turatsinze ariko ntitwakinnye ariko se abona abataza amateka none se Rayon Sport yabivugiye Rayon Sport ihindura match ushobora kujyamo uzinga iroroshye yagira mika kwa apulika umupira ikanakurusha icyangombwa kuri izi kipe icyo nabonye na rigiye twagiye gukina na Rayo yarashize hari ni ntuza ni umugande ndera ni Magezi Jackson adukubita igitego biyo bira icyo gihe Aperi Dadi yuzuye hari n'igihe Rayo yari ikomeye Rayo yari ikomeye Aperi yayitsinda ni ukuvuga iki rero izi kipe uko zimeze ntabwo wavuga ngo ngenje kudomina ijana ku ijana reka da Dikirika ntago bishoboka ariko bazamfashe bagerageza ubutaha muri umukino wejo waruvuze muri kije navugaga nti ukuntu ruvumbu Urega na mutatu Urega match yejo ni ukuri igihembo koko nubwo yahushije igitego nawe kitarushwa mu mikinire niyo mvuga by'igitego simbyo mvuga uburyo yakinye uburyo yananije mediane ya APR Urega ejo ikipe itsinze birahinduka ariko bya bindi batanga igihembo cy'umukinnyi wakinnye neza Urega yaragikwijwe kuko byageze ahantu mu gice cya kabiri ni match ya kabiri mbonye dutsinze igoranye nakubwiye twatsinze bitatu gorira twageze ahantu twibaza ngo APR irakura igitego hehe irakura igitego hehe cya kabiri gorira itumereye nabibona penalty ibaze gorira kuri kiriya kibuga bibaye inshuro ebyiri ahantu APR itsinda binaniye navugaga nti ukuntu ruvumbu Urega na mutatu Urega match yejo ni ukuri igihembo koko nubwo yahushije igitego nawe kitarushwa mu mikinire niyo mvuga by'igitego simbyo mvuga uburyo yakinnye uburyo yananije mediane ya APR Urega ejo ikipe itsinze birahinduka ariko bya bindi batanga igihembo cy'umukinnyi wakinnye neza Urega yaragikwijwe kuko byageze ahantu mu gice cya kabiri ni match ya kabiri mbonye dutsinze igoranye nakubwiye twatsinze bitatu gorira twageze ahantu twibaza ngo APR irakura igitego hehe irakura igitego hehe cya kabiri gorira itumereye nabibona penalty ibaze gorira
kuki kibuga biba inshuro ebyi ahantu wa Perit aravuze ati cyakora je hari ikosa ryatangaga kufura inyuma gato y'urubuga papa ndayibutse iryo nange ndayibutse rya Placide iryo ndarishije igice cy'ambere kigiye kurangira iryo nange sinemeranya na Abdul rya kufura yari yo ahubwo yahaye Hussein John oya Hussein yahise akora ikosa nyuma yaho no kuvanga yaramugushije nyuma yaho Hussein ashaka kwihorera kwa kundi kipe aza revenge bavuga bati kuki utaduhaye rirakosa aza yatakana imbaraga aza mu ikarita igice cy'ambere kigiye kurangira yes ariko kufura yo yari yo kufura yari yo cyane yari waze kosa ryari ryabaye Placide yari ari hasi arashota umuzami shimwe abanza kuwukora urega icyambere aho yari mu mwanya adakwiriye kuba ariho kuko iyo umwataka yiruka nkana umupira ugomba kuba uvuga ngo ni ngombwa umupira yagomba gutsinda kiriya gitego ubu ni nawe uteje ni n'izi polemike zose rwose iyaba yatsinze kiriya gitego cyari kurangira kimwe cyangwa na kimwe zero rege ikipe iyo yatsinze ihindura imikinire Rayon Sports ibona igitego yashobora no guhindura imikinire ikakidefend iminota ikarangira kimwe nuko kuko Apele nayo wabonaga rwose idashamburiye byo kuvuga ngo yashyiraho igitutu gikomeye tuyisenge free header ebyiri rekada uziko uregeye abo umukinnyi w'umuhanga ari no gufunga ibaraka musubiza inyuma iyo bishaka ari umukinnyi utagira parapara ya ufunga akawugarura agatashyira akawutera neza kabisa kuko urabona umudefanseri yaje atakoringa yatoromye yari yagiye ashyira ikirenge biroroshye kumucenga akawugarura hano ubwo bari begeranye cyane ngo yakuvuna aho kurwana vuba vuba ushyira mu rushundura iki cyari igitego cyari koroshya match rwose ariko kazungu ariko wari wavuze ejo narabyemeye derby ni derby pe ntabwo twatekerezaga ko Apele yabona igitego ku minota habura ibiri nabwo cyamana mfasha cyake oya si ni igitego cyiza ariko kuba cyaratsinzwe na Aniseti ibintu abantu batatekerezaga erega ibyo wabonye niwe Apele yategereje kereka nibwo ukireba wabonye kuti Apele niwe yaritegereje kereka niwe yaritegereje kuba umuntu utatekereza ibyo cyambere twashyizemo bashyizemo abantu batatu twemera turako bajye guhindura umupira hagiyemo mugunga raga icyarimwe na se mu gice cyambere cy'ikirangira batatu ahubwo noneho birushaho kugira udubi nubwo ngo zambaraga nye Apele ifite mu kwataka niki zirushaho raga yatakaje imipira myinshi none icyagiye kuba kibikoza tukabona amabwiriza ava muri defense no kubandura imbere mugonga aba umutanze mu kirere iyo kintu sinzi kwa kibonye twageze aho dukina umupira bavuga ngo no gutomboza uvuye muri defense ujya imbere siyo ndo guhanahana ngo twubake igitego ahubwo rero bawubona bakubaka bashaka igitego twe twawubona ni yanje awushyize imbere cyangwa manzi bakawudutanga cyangwa uriya mwana w'umuzamu akaba yawufashe mu buryo bwo ariko nani nibagiye none ukabutse igitego kiravuye nani nibagiye umu defenseur witwa Crema Crema yakinnye neza arakomeye ku kirengera akomeye ejo yakoze akazi k'abantu babiri ari umwe akajya kuri gatatu ameze neza akajya gufasha iriya defense yari ujyanama iriya defense yari akagaruka gake akajya ku mwanya we iriya defense yari yo Crema na Rugwiro kuri experience yo wabonaga ari sawa mujyanama yakinnye neza ariko nawe nyine ukabona rimwe na rimwe ubuza aho yari ari uramubuze Samuel yatse baro ntumubaze santire ariko kudefenda yakinnye neza none sugira ngo erega mujyanama yari guhorana akazi iyo mbarenga bazamuka ariko mbarenga mutatu yari yamuhejeje inyuma ni naho waboneye ko aho mutatu aviriyemo uranyibukije ikosa umutoza yakoze kuva mu banyamu mutatu uzanye Sajati bene nababwira ngo basimbura bareyo ntibahura n'ababanzamo kuko ushobora kwibaza Sajati yagiyemo mbere y'uyu mwana watsinze igitego Aniseti wakoze Sajati aho giriyemo yakoze yatakaje myinshi ahubwo pe yarafata gahita urega yamuhaye aho yakaho umushubije urega yafashe umwanya aho ha adversaire barabazamukanye none ukabona ni ikipe yari hejuru nayo itangiye gusubira hasi kubera abasimbura Sajati aho agiriyemo yewe na Soteri wasimbuye Samuel
ntiyaje gukora ibirenze bya Samuel ahubwo yaje nk'umukino uri hasi ya Samuel. Sotel yarari hasi nawe rwose. Jacques yashobora gutsinda ibitego bibiri kandi byose anyura mu mwanya. Anyura mu mwanya we. Urumva? Imitwe akayitera inyuma. Nawe ubwo uko ahagaze na kiriya gitego. Karenze. Ntabwo nabivuga kuvuga ngo ya Dominaper ntibibaho. Perform imaze iminsi ifite. Abakinyi bayo match ya police mu rwego rwa 50-50 irataka na urataka izame kubisa umwamba nawe wahageze byagezeho ryo tudomina turicara turatuza tubona ko biranye none se mbere kugitego kijyamo si zorozoro twa tuyakiriye cyane rwose kuko nuko ngo rei ndatsinda ni zorozoro nicyo twategereje ariko ni vuga ngo urasettinga uburyo bushaka reka da ariko nyine ariko kazu umupira niyo mpamvu akubwira ngo ugutegereza filimbi ya mwisho hari n'igihe igitego kijyamo no mu minota y'inyongera naho bashingiye nyine bambwira ati indege ntizazima niba umupira ruyu igikomora gitwaye yego birashoboka ariko gusohokura sohotse ariko niba umupira ruyu ujyanye Champions League oya ni nabyo rero nawe washyize akabazo kazo nawe washyize akabazo ikibazo cyo ni nabyo izi polemike ziba zivuga izi polemike z'abafana nyine kuko tuzasohoka ujyanye uwo mupira hari reyo hari aperi iravuga iti okay ntacyo buduru yatwibye ariko se no mu mikino mpuzamahanga azaba hari ntimuzagera muri Kenya mukavamo ni santima z'abafana ibyo nibya ibyo nibaje ariko ibyo musivuze nibabishyire kuri aperi oyo eh ibyo musivuze ibyo nta wabizana kuri aperi ahubwo icyo kazungu yibaza uyu mupira izawujya hanze ari kuri reaction kuri urabishimira abakinnyi urapima ngo ni beza iriga natwe hari igihe wenda urabipimira ko abakinnyi ari beza kazungu mu mavubi batatu gusa barayigaraguye abanyamahanga batatu batatu orega kandi nabo baciriritse reka